reka nanone ngusuhuze nanaguha ikaze ku Bicu TV nizere kumeze neza rwose atandukanye ukomeza gukurikira gahunda z'Bicu TV umunyamakuru Prince Shadi Kwizera wakoreraga Kigali Today Limited yitabye Imana inkuru y'urupfu rwa Prince Shadi Kwizera imenyekanye ku mugoroba kuri wa gatandatu tariki ya 29 Gashyantare 2022 ni nyuma y'igihe kigera ku cyumweru yari amaze arwariye mu bitaro byitiriwe Umwami Faisal abo bakoranaga avuga ko mu bihe bishize yigeze kujya kwivuriza mu Buhinde aroherwa agaruka mu kazi ariko ntiyakira burundu gusa ntibyamubuje gukomeza akazi akaba yari umwe mu bayobozi ba Kigali Today Limited by'umwihariko mu ishami rya Kety Press ryandika mu rurimi rw'icyongereza yakoraga ikiganiro shishoza cyasesenguraga ibyerekeranye n'ijambo ry'Imana cyatamukaga kuri Kety Radio mu masaha y'igicamunsi ku cyumweru mu kiganiro mbere ya cyahuze cyitwa Inspiration Sunday cyatamukaga mu masaha ya mu gitondo ku cyumweru umwe mu bakoranaga muri Kety Press witwa Danny Ngabo nziza yabwiye Kigali Today ati namenyanye na Shadi Kwizera muri 2003 twiganye amashuri yisumbuye nyuma twaje kubana mu nzu ari umunyeshuri kuri SFB ndi umukozi naje kumusaba ko yaza tugakorana muri The New Times yarabyemeye araza turakorana twese twaje kwisanga dukorana muri Kigali Today numiwe gusa Imana ikomeze abasigaye Shadi Kwizera yavukiye muri Uganda tariki ya 8 Ukwakira 1983 ahiga ibyiciro by'amashuri bitandukanye nyuma agaruka mu Rwanda ahakomereza amashuri ya kaminuza yatangiye umwuga w'itangazamakuru mu mwaka w'2008 akorera ibitangazamakuru bitandukanye birimo The New Times na Kigali Today, Kety Press na Kety Radio. Prince Shadi Kwizera yari umugabo wubatse witonda kandi ugira umutima mwiza azwiho kuba yagiraga amagambo make kandi abantu ntibabe bakumva hari umuntu yasagariye yabaye no mu buyobozi bw'ishyirahamwe ry'abanyamakuru mu Rwanda ARG Rwanda Journalist Association aho mu mwaka wa 2012 yatuye nk'umubitsi waryo cyangwa se treasurer yakundaga gusoma ibitabo kumva indirimbo zaririmba Imana cyane cyane izo mu njyana ya jazz yakundaga gusenga agakunda n'umuryango we nk'uko amakuru amwerekeye agaragara ku rubuga rwa internet rwa Kigali Today abivuga Imana ikomeze imperuko ridashira kandi natwe twihanganisha umuryango wiwe iyi ni Bicu TV ndagushimira kuri subscribe tubona buri munsi amakuru yagiye avugwa hirya no hino ibihe byiza.